Gusa uba ushushe. Ndavuze ngo kuramo ipantaro. Ubwo rero uba witonze, dutangire neza. Hano yewe. Alo. Ishemwa, njyewe. Umeze ute, mwanya wacu? Sawa. Uretse ko uzindukiye ngo ni ubuhoro. Ni? Ni ubuhoro. Amahoro mahoro, nta kibazo, ndaho bya kinyarwanda nyine. None se icanye gatebe ni akantu niko gatebe ko muri nta n'agatambaro ashyiraho. Akira n'urwo rutebo wicara none wageze gutemwa. Kubizi neza ko muri gato ko nta ntebe tugiraga. Dore cyaho. Akiza rero ayo maguru. Ubuzima ufite ujyamo. Nese umeze ute? None se imana umugozi wawe wawushize? Umugozi wo Niyanikira utwenda. Kumaze. Tukwanika utwenda, hari utwenda meshe hano hepfo. Hariho. Twanditse umukecuru nga usigaye witwaza n'ibitenge byo kwanika ku migozi. Wa mugabo wese ko ntawe amenya. Asakagara. Kuri kiriya gipira cyakuma ko watangaye nacyo kiringiti mbona. Ase makuru ko nakabije agahanga nk'ak'umusaza. Mani, ibintu ntabwo byoroshye. Gusa ibintu byagenze gute? Banyirukanye mu rugo mwana. Ntabwo sinzi impamvu uri kuza ufite n'ibibodaboda mu ntoki no mu maguru, kandi mbere nawe ntabwo uri umusirimu, ukagira ngo wazanye umugore mwa. Mani, uzi kugera mu rugo ugasanga abantu batetse n'intoryi zose bariye, bakagusigira udukona. So nyine wowe umenya ubwenge mwana, ngarebe ukuntu ungana gutyo, ukumva uracyari kwazwa twakwinubaga buriya. None se ko bambwira nkagenda neza, bamanza banyicisha urubozo kuriya. Nkariya mu gitondo ni ukubyuka ugenda ngo ugere mu matara, urare sanga saa 3 uje kuryama, ma ibiryo wajya ugira n'isoni. None se nakoze iki? Kuba ndi umwana mu rugo rwose rwabo, barambyaye, nicyo kintu bari kumpura mwa. Uri kubarumbira, ubona wagombye kuba uri iwanyu. None se bashaka kunteramo ibishyimbo. None ngaje n'ibibage imigozi iri hehe uje kwanika? Si ibyo wabonye, ibyo ni ibi. Ngaho rero ubwo ngiye inama nka munywanyi wanjye, bigenze gute? Umva wa mugabo, dore ubwanwa bumaze bukuru, kumva gira uve iwanyu. Gusa inama njye nakujya kugira ngo bino bibazo byose bishire ufite, zana umugore. Zana umugore mu mezi ayo 2 gusa. Urugero ruri ku musore byo kuba ibyo bidaboda wongera ubishugunye wambaye mugenzi we. None se nko kubashaga baravuga ngo umugore ngo ahubwo ngo atera agasitirete mu kanya kakuba, mu kanya ngo mu kanya umunyu, ngo mu kanya ngo ibyo kurya, ngo mu kanya ngo n'iki, Imana ngo ararwaye. Umva uramubwira ukumva ibyo bivuga ngo umunyu, ibitunguru, ibiki n'ibiri, ukumva ugeze muri kantu hari ibiraka, ufite imbaraga zo guhinga. Ndende zifite mwana, none se ugira ngo hari ikintu ntakora? Wakora ikiboyi? Ntakikora da. Rero ugabonetse n'usi umunyu no kuzabura gute kandi ufite ikiyaya? Ubu nzana umugore. Wowe zana umugore, ukumva ibi nibyo ntabwo bikorera, ubundi bizagenda bigenda gake gake. None si mwa ko hari abavuga ngo hari igihe nguzanye umugore ngo akaguhindura ikimara. Kimara nyine ushatse nyine kuba cyo ubacyo. None se ubwo ngubwo Gusa uri umuntu nyingire inama, umbwire nyine, umbwire. Wowe genda ushake, ukumva umwana muzima ubona mbese yuko agaragara. Muzima. Uvuge ni wowe ndataye muri geto, ubundi dukomeze ubuzima, hari ikindi? By'amageto ko ntabimenyereye, ni uko hari uko nzaga kugusura hano buriya bwe ndabigenza Umva, ute mwa? Nawe maje kumenyera. Ahubwo se mwana, ufite umubebe mwana? Umubebe se? Muzakurikirana nyine. Hari akakobwa kanyuraga iwacu, urumva, bakabona kabwira ubusuku kabwira None se umubwira nyine ukamuzana sinda. Urakizeye se? Mm. Urakizeye? Bakabwira kaze nyine Gutyo gusa? Nshake ngatere n'amagito kagwe mu nzu nyine, simbaraga bari kugira ngo guca. Cyokoze urabi nyuma y'amezi 2 unaye amatsiko kuza kugusura tu. Si ibibazo si bizahita bishira se? Ngaye nguko ngo twahuriye mu nzira, ngo uraza ukubita rido. Oya mwana, bireke. Ururira. Njye si ibi bintu ko ntabifitemo uburambe, ibintu biraba. None se ihangane nyine none. Uriya rero ni ukuri numva umaze iminsi unyura hano ku irembo ry'iwacu nakubona rwose, nkumva sinzi ukuntu bigenze kuri pesi nta mu izina ry'Imana, ntabwo ndi kukubeshya. Ntabwo uzi ukuntu bimeze, si bike. Hmm? Nyine ndakubonaga ukumva nkumva nyine sinzi utuntu turi kunyura mu mubiri turazamuka umubiri wose. Turazamuka? Yego. Nawe niki twakora se nyine kugira utwo tuntu tumanuke, turi turazamuka tumanuke? Nyine wenda nuko njye ntazi ibintu byo gutereta cyane, ariko buriya icyo nshaka Si gutereta. Eh? Ni gutereta. Ariko buriya rwose njyewe ntaguhishe, njye nagukunze rwose, nakugira umugore. Ego nyagasani. Eh? Wowe ubona umuntu rimwe. Oya, naje ndaguhahira, urukumva byose urukumva. Icyo kibazo. Eh? Icyo nicyo kibazo. Ese wowe ubona umuntu ukamukunda, ukunda iki? Ntuzi ngo yanga iki, ntuzi ingeso ze mbi. Ingeso ze none, ingeso hari ibintu. Wowe ugeze mu rugo ugasanga nyara ku buriri. Eh? Ugeze iwanyu mu rugo ugasanga nyara ku Ku buriri. buriri sosiyete ni ibintu byoroshye, umuntu yagushakira amashashi. Bashyize mu mwaka. None se ko waba unyara ku buriri none ubu kugira ngo Ese uba ugeze ugasanga wenda njya nk'ibiro bingahe by'ibirayi? Nimba ari gukora ndabizi rwose, urumva ni ukujya ndagushakira ibishyimbo, urumva ni wenda n'ibirayi, urukumva wajya se wareba. Eh? Ubwo ntibibaye. Ncaga ndumva nyine ngo n'abagore ngo iyo bageze mu mago, nabyo ndabishoboraga nyine byo kugira akaguca. Ugira gutya si ugira gutya ni ibiki? Eh? Ni ibiki? Nyine nkaguca twegeranye, urukumva nkegera ka hano nkaja ndagera nkaguca nyine. Ese ni ukubyina? Eh? Ni ukubyina? Oya, nyine urabona njyewe mbaga njenyine, urukumva mu rugo. Ushobora kuba ufite ikibazo mu mutwe. Nta kibazo mfite mu mutwe, nje ndi muzima ni Si ibintu bya gutya ubwo si njyewe ngize gutya naba ndi mubi. Iyi nyine twegeranye nyine weho uze mu rugo, urukumva nje mbaga njenyine, urukumva ahubwo umbwire ibi byo urasanga nagutekeye nje ibyo bintu ndabikwereka nyine. Njye nzaba nzanye niwe n'inda nkubwiye ko mu rugo badateka. None se sinumvaga abagore nyine uko urabuje iwanje nyine ndabikwereka nyine ukuntu biba bimeze. Abasore b'iki gihe muragoranye. Eh? Si byose? Ah. Urabyemeye se? Eh? Nimbona umwanya ndaza cyangwa se ntinaza. Oya, Ntaza. oya, ahubwo uraza sibyo? Yewe nimbona umwanya ndaza cyangwa se ntiza. Oya, uze ahubwo ntuntindire sibyo? Uze ni ukuri pe, ndabishoboraga byose njyewe na rwose naba umugabo wuzuye rwose ndabizi, urukumva naje ndaguhahira n'impungure byose rwose ndabishoboye sibyo? Uze. Uzagera ko uryamye umeneye ibiti byawe uri kumva? Yewe. Amafaranga bwabuze. Mba amafaranga yabuze se none ngenda bigenderamo? Yari amatafari nabumva. Ibyo ariko tuvuganire no kundeba. Si n'ibiki? Si wanzanye ni iki ubundi? Ni ibiki nshaka wiki? Nyine wanzanye iki? Uranzanye ngo uze kubera None ushaka hano iki? ngaha? Ushaka iki? Eh? Ushaka iki? Ese uri umugabo uri iki hagati aho? Eh? Reka nisinzire. Njyewe ntabwo urasinzira, njyewe ivuga cyangwa tubyuke. Ushaka iki? Njyewe reka nkubaze, wanzaniye iki ngo mbe uraba hano ngaha ingo? None se wowe ukumva ushaka iki nyine mu gihe? Kora ushaka? Inshingano z'umugabo. Sinahashe kandi naguze intoryi. None se mu rugo nkubwiye ko mu rugo ntajyaga? Eh? None ikintu ushaka ni igiki? Ajye duhura wambwira ngo na bya nibwo byagukengura bishoboye. Se wowe None mu byo wambwiye ko ushoboye, ko nta na kimwe cya kabiri wari wagira. Si ibintu Ahubwo utangiye ubwoza kunzanamo byanjye rero. Uri kuntera umugongo gusa. Ibintu utangiye kunzanamo igihe ntabwo ndi kubimenyera, ntabwo nari nabyumva neza. None nyine nimba utari wabyumva, iyo ureka gushaka umugore ukamanza wabitekerezaho neza ibyo ugiye. Ni sinakubwiye nyine ko nzajya ndaguhahira, sinahashye intoryi None n'ibishyimbo njye nakubwiye nabiguze. ngo mu rugo ntabwo najyaga. Ukumva nishyura Ntabwo najyaga mu rugo. Eh? Ntabwo najyaga urugo nyine, nari nararwaye bwaki ku buryo ntajyaga, ku buryo uraza kungaburira hano ngaha. Si Ndi umwana twabikoze ukurera. nyine, si byarangiye? Nyine ndi umwana uri kurera. Ntesha umutwe, ukiza bwa mbere sinaguhaye. Ninde se wakubwiye ko njyewe njya rimwe? Nonese ubu ugira ngo mbigenze Ubu gute? kugira ngo njye nimugoroba mu gitondo sinjye na saa sita ntinjye, ibyo se wabikuye? Nakumira. Nonese uri kugira ngo mbigenze gute noneho? Njyewe ntabwo meze nka ba bandi n'inkoko wenda ubu sinabivuga ngo n'inkoko, inkoko niyo izi igakubita ikagenda, ikaba yamara n'imyaka ingahe. Gusa ubu n'abandi bagore ni guca baba bameze ra buri kanya buri Njyewe kanya buri utagize kanya, ngo buri ugire kanya, nk'imbata neza, imbata nigera ahantu ikahatinda Mana neza. yanjye, none ibi bintu naje muri Mana. Ibyo ntabwo byavamo, cyangwa se ubyuke ugende. Ngo iki? Ubyuke ugende, kuko n'ubundi ntacyo waba umaze. Umariye iki? Guhaha ukajya no mu rugo narahahaga, nka mu rugo barahahaga bakajya, kandi nicyo nshaka. Njye ibyo bintu rwose ntabwo bya buri kanya, ntabwo Ubwo rero bimenyereye. n'utujumba ujya kuzana ku mifungo nitwo no kuvuga ngo uranangaburira. Ibyo bintu bya buri kanya ntabwo mbimenyereye. Okay, wowe sohoka uva mu buriri ugende. None si Uva mu buriri utumuke ugende. Numva reka Njyewe ntabwo nyine reka ntabwo nkubwire. Naje kuba umutako hano. Reka nkubwire, nari rimwe nakoze, urumva buriya ushobora gusanga harimo nk'impanga nk'esheshatu, reka korone zo kora Ubwo umuryango. ubwo wibwiye ko rimwe wampaye, ubwo nahazi Ubu iteka nshaka ryose. Nagenda nkajya n'Buganda na hehe hose, nkagaruka ngusanga warabyaye. Wahambara ukagenda. Urumva? Hambara Uzi ugenda. ko no mu muryango wacu tutarenzaga ibyo rimwe. Ubwo nyine ubwo uri kumva warahamije. Rwose akazi njye ndishuba ko akazi kose nagakoze, akazi naragakoze ni ukuri rwose. Sinzi impamvu ahubwo weho, sinzi inzara uba ufite. Ubwo wafatanyije n'irari wari ufite rero, ariko ni agakenzi ubyo nakubonye. None se ugiye kumbwira ko Rimwe se, rimwe wabonye hehe umuntu ujya rimwe? Yewe mbwira, uragira ibyo ugira cyangwa se urabyuka ugenda, ibintu ni bibiri. Eh? Uragira ibyo ugira cyangwa se uhaguruka ugenda. Ngo mbwire ibyo ushaka ko nkukorera nyine. Ubwa mbere nza wakoze ibiki? Hmm? Wakoze ibiki? Hajya ngo nyine nyereka ukuntu turabitangira. Hajya ubwa mbere nza nakweretse ukuntu turabitangira? Eh? Cyangwa se ufite izindi nshoreke usigaye urirwamo ukaza wabyina? Njyewe se Mana yanjye ndi Mbese hari uri kuganira? ndera rwose, ndera nk'intuza. Nimba Ndera. wera rero, tangira aho watangiye nkigera hano, aba ariho utangirira ibindi bigire. Oya, Kandi nyine ntukomeze kundushya. None se ko numvaga ngo n'abandi bagore ngo bahandi ngo bafite ukuntu ngo babigenzaga nyine bagataha. Abo bagore ni abo bagore, njye ndi njyewe. Umva igarika nze nkubwire, ngenda avuze ngo haguruka ugire ibyo ugira. Se wowe nimba unakonje, nimba inuzabaye ntoya, dore ngiye rego hari. Ariko iga uba muzima cyangwa? Iki si none ikikandi? Ariko iyo undebye umbonamo nyoko, umbonamo mushiki wawe, umbonamo iki mu Ntuvuge muryango mama. wawe? Ntuvuge mama hano, ibintu bya mama na hano ntaho bihuriye. Reka kuzamura umutwe muremure, ibi bipantaro ubaho, ego. None se Nyagasani. ubu uri kugira ndare nikonje? Ugize ute? Oya, hagati aho umbonamo nyoko, umbonamo mushiki wawe, ku buryo njyewe nawe ndaza nkaryama, tukaryama tugasinzira. Ngo nkubwire twumvikane, njye ntabwo naza kukuryama iruhande ngo ndamuke nsinziye ndi kumva icyuka cyawe kitagize n'icyo kimarira. Uzi ubushushe. Ndavuze ngo kuramo ipantaro. Ubwo rero ba witonze dutangire neza. Dutangire Ba iki? Witonze dutangire neza, uretse witonze dutangire neza. Dutangire Ba iki? Witonze dutangire neza, uretse ngo bashaka. Ngo bakundaga iyo bageze mu mago nyine. Nyine kujya umuntu aragira akaguca nyine.